Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatanu itariki 22 z'ukwezi kwa 10 umwaka ni 2021 tukaba tuje mu studio za radio ubumwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Eric Yamani wasuhuza abakunzi ba radio umwe ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange ndabasuhuza kandi ndasuhuza abari ku buhanga bw'ibyuma ndifuza amahoro n'imigisha ku bw'ubwitange baba bafite no kugira ngo bagire ibyiza bageza ku banyarwanda kandi buke ahari abanyarwanda bose mu mpande z'isi mu bihugu bitandukanye ndabasuhuza mbifuriza amahoro n'umugisha murakoze Murakoze Eric Yamani nkuko bisanzwe rero mukaba muri kumwe nanjye Francois Mutuyemungu mfatanyije na ekipe tekinike kubanga bw'ibyuma kugira ngo tuze gushobora kubagezaho iki kiganiro banyarwandakazi uyu munsi tukaba dufite ingingo zigera kuri ebyiri tugiye gusesengura ingingo ya mbere tugaruka ku kintu kijyanye n'umutekano n'ubutabera muri kiriya gihugu banyarwandakazi tumaze iminsi nako mvuge ngo tumaze imyaka itari mikeya tubabwira akarengane tubabwira uburyo abantu barengana bakabura ababarenganura bikoresheje za nkiko zabo ziberamo amatekinika ibi twarabibonye ejo bundi ubwo bafataga umukomorede wacu dore ko ari benshi bafungiwe hariya porofesoraji nawe yarabirebye ajya turavuga ati aha hantu nta butabera nzahabona yivana mu rubanza mwakomeje kubona noneho ko ngo ubushinjacyaha bwajuririye igihano bamuhaye cy'imyaka 25 ariko ukabona ko ari muri ya matekinika yo muri kanguru kote aba barimo bakina filime bitewe n'ibyo Kagame ashaka gukora cyangwa kuvuga nk'uko tumaze iminsi yo tubona abaturage bari mu kaga abaturage barimo kurenganywa aho kugira ngo bajye gutanga cyangwa kuvuga ibibazo byabo kuri polisi tuzi ko iyobowe na Dani Munyuza cyangwa ngo bajye kuri ribu tuziyobowe na Janorunga cyangwa se ngo tubabone bagiye kuyu ushinzwe iyo bita ngo transparency ariwe Ingabire Imakire abo bose abaturage babatereye icyizere tukaba dusigaye hari ikintu kimaze kugaragara muri kiriya gihugu cy'u Rwanda umuntu wese ufite ikibazo aritabaza umunyamakuru cyuma ngo bakorere ubuvugizi mu gihugu gifite radio na televiziyo mu gihugu gifite inzego zakagombye kuba zireberera rubanda ukabona ko akababaro ka rubanda bagatura umunyamakuru cyuma akaba ari ikintu nagira ngo tuze gushimangira kubera yuko uyu munyamakuru cyuma na radio televiziyo yiwe Isema TV n'abantu b'indashyikirwa arimo gukora akazi gakomeye cyane arimo twavuga ko uretse n'ubwitange twavuga ngo yitangiye rubanda mu gihe za nzego zitwa ko zakagombye kuba zivugiye rubanda aribo bari abadepite aribo bari abasenateri aribo bari aba Ingabire Imakire ayabo izo za polisi na za ribu bo utamenya ibintu bibereyemo sinzi wavuga ngo game is over ku gasiko ntabwo yababeshye kuko nta nzego zigikora ari abo badepite ntabwo tubona bavugira rubanda ari abo basenateri ntabwo tubona ariko mu nkuru zimaze iminsi zirimo zikwirakwira aho turimo kubona mu bijyanye n'umutekano tukaba twarabonye aho umupolisi muri Gicumbi abantu bahazi n'ahahoze ari muri Byumba iriya leta ya FPR itarabivangavanga itaratanga amakarita ngo abantu batazamenya niyo bavuye
igitumba ubundi nahahoza ari muri byumba muhahoza muri komine mukarange aho umupolisi yagize gutya karasa abagabo batatu barangiza bagatumaho za warage amajerekani bakayabashyira iruhande kugira ngo bavuge ngo bari bavuye gufronda cyangwa baririnjije ibiyobyabwenge. Iyo ni imikino bagiye bakora tukabibona nka cya gihe bitaga Rwigara, barangiza bakazana ikamyo bagashyiraho ngaho ngo ni ikamyo imugonze, ariko mu by'ukuri ari senariyo baba bakoze. Umuntu nka Kizito Mihigo bakamwica, barangiza ngo yiyahuye muri bwa butekinika bwabo buciriritse, baza bagashyiraho ngaho n'uwo mupolisi. Ndabona ibyo bakoze rwose, tumaze iminsi barimo barasa abantu tuyibona. Ese umuntu iyo yinjije magendu, igihano ni urupfu, pene kapitali ni urupfu. Tukaba tubona ko igihugu kiri mu kajagari, igihugu nta turimo turibaza ese ninde ukiyoboye cyangwa n'ufite imbundu uwo ari we wese muri segiteri cyangwa serire cyangwa karere cyangwa umudugudu aho aherereye abayobora ku gace. Turimo turibaza ibirimo bigenda muri kiriya gihugu. None nkaba ngira ngo erike dutangirane n'iki kibazo cy'umupolisi wise abantu batatu, yarangiza agatumaho bagenzi be ngo nibaze bazane warage. Tukibaza iki kintu kirakubwira iki Erike? Urabakoze cyane muvandimwe ku gakanya nkaka umaye. Burya umuyobora niwe wari waciye umugani ati ibijya gucika bica amarenga, na leta yijya kurangira cyangwa yijya kugera ku iherezo hari byinshi bica amarenga. Kuba umupolisi ushinzwe kurinda umutekano w'abaturage ari we ufata umwanzuro wo kwica mu baturage, icyo gihe biba bihise bikwereka aho igihugu cy'u Rwanda kigejeje mu kwitegura hari kugabanya abaturage batuye igihugu cy'u Rwanda atari mu ibanga babikoze ku mugaragaro. Tekereza ko iyo umuntu ashobora guhagarara agafata umwanzuro wo kwica abantu barenze umwe babiri batatu nta cyaha bashinjwa, nta kintu kimwe kikosa babonaho, ni ibintu bikwereka uko FPR cyangwa uko akatsiko kayobora. Kuko ariko Erike ukiri aho hantu uriya mupolisi bita Mwesige ngo asanzwe yica abantu ntibagire icyo bamutwara, bigaragara ko ari cyo bamushyiriye hariya hantu. Erike ya nicyo nshaka kuvuga, kuko burya nk'ibi bintu bigiye hanze ntekereza ko bo baba batashaka ko bijya hanze, ahubwo bijya hanze kuko biba bimaze kurenga urugero. Kuko iyo umuntu igihe yahereye yica bakaribwo byagiye hanze, ni uko ari ka kamenyero ahoramo ahora akora. Noneho rero igihe kirageze, nubwo twavuga ngo ni cya gihe Imana ishaka gutamaza umuntu, nuko umujura yiba akiba ariko byagera ku munsi wa 40 agafatwa, nabo bakarabye amaraso cyane bakoze ibibi byinshi. Ubwo niyo n'igihe cyageze kugira ngo Imana ibashe gukarubanda, Imana yereke isi FPR abanyarwanda, wenda tubwenda kuko hari abanyarwanda wenda bayiyumvamo nk'uko hari abivuga cyangwa bamata ibihugu bagumeje kuyiheka, Imana igeze aho yerekana FPR icyo ari cyo. Kuba tuzi ko kuva muri za 90 kugeza aka ka mwanya FPR yarayishe ikica amamiliyoni y'abantu, ariko ubu bikaba bitangiye kujya bijya ku karubanda, noneho bica imbona nk'ubu nta kuvuga ngo ni ikimwaro, niyo amaraso. Burya kumena amaraso cyane naho bigira ukamera hari ijambo bajyaga kubakoresha ngo yukoze ibyaha byinshi ujya ukaba igikenya. Agatsiko cyangwa FPR nako kamaze kabaye ibikenya, ahubwo bwaramuka no gukenya ukagiye
ibyo karimo gukora bimaze kukarenga ni kwa kundi umuntu akora ikintu yageraho agasara ibisazi noneho bya FPR nyine bimaze gutunguka nyine noneho bimaze kugaragara imbere y'abanyarwanda turabizi neza ko abanyarwanda gushyira hamwe wenda byarananiranye si ukuvuga ngo abanyarwanda bayobewe ububi cyangwa ubugome bwa FPR kuko burya nta kintu kimwe kibabaza FPR u Rwanda ni igihugu kiyobowe na n'igisirikare ibihugu byose bya FPR tubirebye rero n'igisirikare ubuzima abaturage babayeho iki nta cyiza cyangwa nta gashya keza katuruka mu bihugu biyobowe gisirikare kuko turabizi amasomo abasirikare bahabwa discipline bahabwa buri kimwe cyose bahabwa uburyo kiba niko bashaka ko abaturage bitwara kandi umuturage ntaba yagiye kuri iyo training yabo ngo amenye uko babitwaraho niyo mpamvu niyo myanzuro ifashwe hafatwa imyanzuro ikakaye idashobora kurengera umuturage kuko burya iyo uri umusirikare uri nk'inyamaswa noneho bari imyaka inyamaswa ziyoboye abaturage kuko umusirikare yigishwa ko nta mpuhwe umugisirikare ni umuntu ubereye wo kurinda ubusugire bw'igihugu cyane cyane nk'imipaka noneho tegereza kuba umusirikare witwa ko ari we perezida w'igihugu abamukurikiye bose batanga amategeko amuvuye bose akaba ari abasirikare wumva ko uwo muturage ari uwuhe munsi azagirirwa impuhwe uwo muturage azakurwa mu karengane kuko ntekereza ko burya iyo umuyobozi yakosheje ari umusivili igihe kiragira abasirikare iyo babonye bimaze kurenga ikigero bamukora ku ndetse bakamuhungaho mu nzego imwe cyangwa iyindi yo kugira ngo babe bashakisha undi musivili bashyira ubuyobozi mu ntoki akaba yakongera agashyira igihugu mu murongo noneho nk'abanyarwanda twicare twibaze igihugu nta musivili ukiyoboye n'umusirikare wakagombye kurengera ubusugire bw'igihugu mu gihe umusivili w'umuperezida cyangwa w'iki yakoze amakosa ayo bashaka kumwereka umurongo acamo mu gihe yatatiye n'igihango cy'igihugu ubwo rero nk'ubu kuko turabizi ko u Rwanda nta musivili uyoboye igihugu kiyobowe igisirikare kandi abagiyeho bakaba ari abasirikare nta musivili ufite ubushobozi bwo kuba yakuraho ba basirikare kubera iki si ukuba ngo nta bushobozi ubushobozi burahari ariko utekereje uwo ari we wese kugira igitekerezo atanga cyo kwereka umurongo wakoreramo kuko nyine ni abasirikare ni abapolisi icyo bagukorera ni ukukushyiraho kugufunga sibanga kwa nahoze ndeba icyegeranyo kandi byasohowe byavugiwe mu Rwanda bavuga ko gereza yemeye gutwara yemeye gufunga abantu ijana ifunga magana abiri ibyo nibyo guhita bakoresha ari igihugu kiyobowe na perezida w'umusivili ibyo ntibyabaho noneho reba abaturage b'abanyarwanda batuye mu gihugu bakirimo ubu babona ziriya ngabo bumva ubuzima babayemo niyo mpamvu kwica kuri bo ntacyo bibabwiye ahubwo ikirere cyagombye kugarukira muri twe wenda b'abasivili tukavuga ngo twebwe abaturage tuzemera dutega agahanga imyaka ingahe hagomba kwicwa abanyarwanda bangahe cyangwa abaturage bangahe b'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo impinduka ziho abasirikare babe bakurwa ku myanya bariho y'ubuperezida ni igihe cyakorwa mu gihe ibyo byose umuturage uri mu gihugu cy'u Rwanda n'imbere urimo azashyira ubwenge kujya akavuga ati iki nicyo kigomba gukorwa tugende wenda twerekane akarengane kacu wenda kuri ambasade n'iyi bashyireho abasigare ariko isi ibone ko twicaye rimwe turi abantu ijana wenda isi igihe icyo ukora gikorwe cyangwa se abanyarwanda bari hanze y'igihugu ni iki bakora ni uwuhe musanzu batanga akarengane kugira ngo karangire mu gihugu cy'u Rwanda
kuko nekereza ko kuvuga twavuga kwandika tukandika ariko abanyarwanda bagikwiye gukorwa gikwiye gukorwa nacyo gikunga kwigaho ni igice niyo nzira wagakora kugira Eric buretse gakeya ndabona umutumirwa wundi twadutegereje uri mu gihugu cy'u Rwanda ndabona ko manga ku muryango reka tumufungurire twumve turebe ko ari we muhire zake mwaba murimo kutwumva mu studio muranyumva Okay muhire zake turagufite noneho wasuhuza abanyarwanda n'inshuti za radio bumwe murakoze kumpa umwanya kuri radio ubumwe radio y'abanyarwanda radio y'abanyarwanda bari hano iwacu mu Rwanda n'abari mu mahanga nsuhuje mwebwe abari ku mwanya wa technique ndabasuhuje mugire amahoro mugire n'impagarike nsuhuje umunyamakuru nsuhuje n'abanyarwanda muri rusange murakoze muhire zake usanze nani munganira n'umutumirwa ku kibazo cya ziriya nzego z'umutekano zikomeze kwita abaturage twarabibonye mu byumweru bibiri bisize aho hariya muri Rubavu barasa abaturage batatu twongera kubiboneza wundi muri Mukarange hariya muri Gicumbi aho uriya mwesige yarase abasore batatu abagabo batatu ibi bintu mu Rwanda bimubaye bifataho gute cyane ni nkuru twabonye yatangajwe n'umunyamakuru cyuma wo gushimirwa cyane urimo gukora akazi k'indashyikirwa nkeka ko amateka azagira icyo amuvugaho uko bizagenda kose kuko arimo aritanga kandi koko turabizi imikorere yariya biba byoroshye ariko kubona ashyiramo ingufu zingana kuriya ni ugutanga umusanzu ku banyarwanda ziriya bari abapolisi bishinyikiriza iki ziranze bari abasirikare bishinyikiriza iki ko bagumya kurasa rubanda ese umwuka abaturage ibintu mwebwe murimo babibona gute nkawe washoboye kutugerera mu utwo duce twose ukamenya umwuka waho murakoze kumbaza kuri icyo kibazo muvandimwe Francois wenda mwebwe muri aho ngaho i Burayi twe turi hano mu mujyi wa Kigali tukabasha no kugera muri izo ntara zose umwuka uri hano mu Rwanda ntago ari umwuka w'amahoro ni umwuka wo kwiyanga ni umwuka wo gukomereka ku mitima y'abantu benshi batari bakeya dushimire cyuma kandi dushimire n'umuhata akomeje kugira kandi mubwira ntakomere n'abamutera ubwoba n'igihe kizabaha igisubizo mu kwica aba bantu cyangwa se kwica no gutoteza aba bantu ni ibintu birimo birakorwa urebye mu rwego rwo gutera ubwoba abaturage kubera ko abaturage bari bamaze gusa nk'abashiri ku bwoba barimo baravuga rwose barimo barerekana ko inzego z'umutekano batakizitinya ku mugaragaro hano cyane cyane mu mujyi wa Kigali mu bice nka za Rubavu mu bice nka za Musanze mu bice aho mu mijyi abantu bamaze kwerekana ko inzego z'umutekano imyaka zibatoteje ihagije imyaka zibatoteje ihagije ari igihe nabo cyo kwirwanaho cyo guhangana leta rero yamaze kubona ko abanyarwanda bo bamaze gushyira ikintu cy'ubwoba uba ari mpangara ngo uhangare ijisho ku jisho ingumi ku ngumi umugeri ku mugeri cyane cyane abadamu nibo basa nk'aho biyanze ni ukwiyanga si ukuvuga ko ari ukujya imbere y'umusirikare ngo akurasa ari ni ukwiyanga noneho rero kutangira kubarasa ku manywa y'ihangu nk'uko byatangajwe n'umukuru w'igihugu biri muri kodi ni ukugira ngo bongere babashyiremo cya kintu cyari kiriho mu mwaka guhera 94 kugera hafi muri za 2005
aho bacaga abantu imitwe bagiraga bite bakuranga ibintu byose biteye ubwoba kugira ngo abantu ikintu cy'ubwoba cyongere kibasubiremo umutima wongere udihe noneho rero ndakubwiza ukuri n'icyo kintu bashakaga kugeraho n'icyo kintu ubona abantu barimo bararaswa muri ino minsi nta kindi kintu kibiri inyuma nakubwira ko kiri inyuma yabyo ni ukugira ngo bongere babatere ubwoba bongere igitima kidihe bongere ikintu kibe one love cyangwa se bagendere kuri beat imwe ingoma imwe urumva melody imwe nibavuga igipfunsi bose bamanike igipfunsi nibavuga mukoma amashyi bose tsamashyi ariko biyibagirije ikintu kimwe biyibagirije ko zahinduye imirishyo turi mu 2021 mu kinyejana gishyashya umwaka mushyashya kandi biyibagiza ko uko ukandagiye umuntu cyane ugera ukamutinyura nawe akagutinyuka ariko nanjye nanabugiraho inama cyane nizere ko mu kutwirwankana cyane basize n'imbaraga zibasubiza inyuma kuko abanyarwanda bagiye kubasubiza inyuma nibatitonda gutangirira kubarasa ntabwo bazi ko noneho babongerera imbaraga kimirayo cyuma burundu tubonye nk'abanyamakuru bandi nka batatu ibinyamakuru nka bitatu cyangwa bine bikora nk'uko cyuma akora ndakubwiza ukuri umuriro wanakaka kubera ko abantu barashaka kuvuga urabona cyuma aragira ahantu bose bagashaka kumubwira bakumubwira none ukiri aho hantu ibintu abaturage bitekerezaho iki cyane cyane ko abasirikare n'abapolisi birirwa barasa rubanda birengagiza ko bahembwa n'abo baturage barasa iki ni ikinyarwanda bagomba kumenya igisirikare na polisi izo nzego z'umutekano zihembwa n'iyo rubanda birirwa barasa icyo kintu abaturage ntabwo bajya bakimenya murakoze kuvuga icyo kintu abaturage barakeye baranakivuga ko barimo barabyinira mu mitsi yabo mbese kandi noneho tukivuga ko bano basirikare ni abavandimwe bacu ni babyara bacu ni abana bacu abo bantu bica akenshi na kenshi bica famiye ahubwo kandi nacyo cyo mu jondi yavuze ati kozwa mu bwonko njye ntimuziranyuza mu bwonko abo bantu sinzi ukuntu nanjye ntabwo mbitekereza neza sinzi ikintu kibari aba bantu bamaze gutakaza ikintu cy'ubumuntu kuvuga ngo kora ikintu utagikora ni wowe uhano nkeka ko nabo barabizi bazi ko bakorera ku mitsi ya rubanda cyane cyane kuko n'akazi barabizi akazi hano karabuze amafaranga kugira ngo umuntu atange umusoro nawe awutanga ku ngufu kubera ko nta n'uwaba anafite aramutse awufite of course ni ibyuya nabyo ibyuya birimo amaraso badukamura none ibyo byuya imisoro yacu bakaza bakanayidukubitisha bivuze iki rero bwana Francois n'abaturage batwumva ibi bintu birerekana ko bihishe ikindi kintu inyuma cy'itegeko riva hejuru no kubabeshya ko ari abasirikare b'ibitangaza cyane bagomba kugenda nk'ingabo za Hitileri itegeko niba bavuze ngo rasa ni rasa ariko biraza gusobanuka abaturage bo bamaze kwiyanga ubwo rero nzareba ko bazaturasa twese tukarangira nicyo kintu nakubwira naho ubundi ibi biraza gusobanuka bwana Franco ntabwo twese ngo dushire Muhire Zake ukiri aho ngaho rwose nagira ngo nongere nkubaze kwirya nkuru ya cyuma n'ubundi nanone twabonye aho umudamu wazengurutse inkiko zose atsinda umumajoro Kamatari Victor birazamuka bigera mu nkiko za gisirikare aho hitabazwe Kabarebe
aramutsinda ariko akitwaza icyari cyo kwa umugabo usirikare w'igi ari majoro ariko tukaba twaze gusanga bigaragara ko ari ukubera imitungo bashaka kumuhuguza Jacques Muhire ari ikintu nshaka kugira ngo nsimbangire uyu musirikare Kamatari Victor mvuze ko yanabohoje uriya mwana ntabwo naba mbese kuko twaze kureba uyu Majoro Kamatari Victor ariwe Victory wavutse mu 38 bigaragara ko igihe yakoraga ubukwe n'uriya mukobwa yari afite imyaka 16 bishatse kuvuga ko yamuteye inda afite imyaka 15 amuvanye kwa mukuru we abanyarwanda ntabwo bashoboye guhita babibona ariko mu by'ukuri Victory yari afite imyaka 37 muri cya gihe cya nyuma y'intambara ubona ko abantu bose bari barihebye bigaragara ko ubundi amategeko yo mu Rwanda yemerera umuntu gushyingirwa afite imyaka 21 itekinika ryabaye babashyingira none hagiye kubona itekinika mu kwanga ko babaha agatanya hejuru y'imitungo bashakanye niyo amatekinika nibaza nti niba urukiko rwa gisirikare rwaranzuye ko basezeranye kandi bagomba kuzabigabana none ukabona ko yitwaza icyo ari cyo kubera ko ari majoro na murumuna we akaba ari majoro urumva ko bose n'abasirikare bakomeye batera ubwoba inzego za gisivire ukabona ko umugore ageze avuga ati ejo n'ejo bundi nimpa muzamenye ko nzize umugabo wanjye Majoro Kamatari ati ngiye nisinganishije kuri nyakubahwa perezida Paul Kagame ibi bintu ni ibiki aho nta nzego zubaha izindi tukibaza tuti bishingikirije ibiki cyane cyane ko nakurikiranye umwana w'umukobwa asanga yarakorewe ihohoterwa kuko Majoro uriya yari afite imyaka 37 ubwo yateraga uriya mukobwa umurerwa Ivete we yari afite imyaka 15 kuko umurerwa Ivete yavutse mu 1989 bigaragara ko uriya mugabo Majoro Kamatari Victor w'imyaka 37 icyo gihe yasambanyaga umwana w'umukobwa ufite imyaka 15 bikwereka ko byabo batabohoje igihugu cyonyine gusa ahubwo n'abakirimo babohoje kuko uriya mwana w'umukobwa ngo yaratuye hariya ku Gisozi ibi bintu iyi nkuru ya Cyuma nayo yaje yerekana uburyo nta nzego zibaho mu gihugu aho urukiko rukuru rwanzuye ko basezeranye kandi bagomba kuzagabana byose ariya mazu bafite abantu bashobora kuvuga amazu mukagira ngo inzu ntoya mwumvise ko inzu imwe bayikodesha 1,200,000 ntabwo ari inzu yoroheje ukibaza uti byarazamutse bigera mu rukiko rwa gisirikare kabarebe byamusabye kwenterivena ni ibintu bibona ukibaza uti muri kiriya gihugu ninde uyoboye inzego ziyoboye izi ni zihe iki kibazo mwebwe mwakibonye gute ko twongeye dusimire Cyuma bwa kabiri iyi ni inkuru ikakaye ariko yaje kugaragaza ko mu Rwanda nta butabera nta bwigenge bw'inkiko ahubwo ufite Kalashnikov avuga ari kijyana Muhire zake murakoze reka kuga ku iyo nkuru ya Cyuma tuyitangire gakeya nko hasi ubundi aba batipi bareke kujya banadupfunyikira kudupfunyikira majyane kudupfunyikira majyane buri munsi cyane cyane nk'ibyo bintu byakashe impuruza ibi bintu byakashe impuruza baragiguterera of course ngo batsinze urubanza ariko kugira ngo uzahabwe ibintu byawe biragoranye nk'uyu mudamu ukurikire yatsinze urubanza ariko guhabwa imitungo ye yashidutse akiburana kandi yaraterewe kashimuruzi icyo kintu ni ikibazo kiri hafi ku Banyarwanda baburana n'abantu bakomeye bagera hafi kuri 60% cyangwa 40% ariko Jacques Muhire twarabibonye muri ibyo kwa Barwigara bafite ibyo bintu bya kashimuruzi baharaho bafite urukiko ruvuga ngo ntibazongere gukora ku mitungo ya Rwigara bayiteza cyamunara ariko ejo bundi barabonye mu rukiko ibyo bavuze ngewe ahubwo nakubaza nti hari umuntu witeze utanga amabwiriza ntabwo natinya kuvuga ko ikigamo bitoraye akavuga ati ibyo mugurise hari umuntu uri hejuru utanga amabwiriza ubundi ibyo byakase mu rugo arumva ko biri hose
kwa hivyo nye tuwe mwanzo kukwa bigara na agatiye mwasa kimuhire mkwamezo wundi niya majani mbado njena asabaga akanukowo nse kuwela kono wundi radio mbara ikulikira na kuwela kono ni radio yunga chane kandi itagiri wino mjama saa kubili njena asabaga nasabaga nje guzumu tekanu tango chinze guzibireva iti chino zikigeo nungo batumbariko just bumve hari nk'abantu hafi benshi baterekasha impuruza ariko kubera umuntu rega hari abantu mu Rwanda rega buriya hari barenze b'amategeko hari abantu njye numva ngo aho ku maradiyo hanze avuga ngo ni agatsiko hari agatsiko karenze b'amategeko niyo wakarega ko karagenda kakavugana n'umukuru w'igihugu katavuga ngo ariko se rindi uri murakureka bagahita bakureka akavuga nk'ango ni ukwantu n'ose bagaseka n'ubise n'uyu koko bagenda ngo reka imbwa urumva nawe ni ukuba bose bagahita baseka nyine wowe wagiye kurega wanatsinze ariko erive erike ukiri aho ngaho mbibuka nkikorera i Kigali hari umusirikare mukuru wangiyemo umwenda ageze hafi muri miliyoni ebyiri n'igice yijyanye kuri sheke yari yasize yijyanye kuri banke barayireba umwana yiteraho kasi ariko arabanza ajya kubaza kubaza manager yari umugore w'umukoroneri bo nabangaruriye seke ngo ngo nyiri iyi seke turamuzi ngo genda mubanze mwumvikane ngo ntabwo twayigumana kandi ubundi uziko gutanga seke idafite amafaranga seke sans provision ubundi uziko baguhana ufungwa ariko manager wa banke muri beka hari i Remera yari ayinsubije arambwira ati genda uvugane n'uno muntu twebwe ntacyo twayikoraho mpita numva ko ariko izigenza birampangaza cyane kubona aho umuntu ngo nuko afite nuko ari koroneri ariko ugasanga rwose muri banke seke yaguhaye ntabwo ashobora kuyifata baba babizi ko siwe wa mbere ubwo aba yambuye ubona ko mu gatsiko bo ni imikino yabo bakoresha ibyo bintu bo bakaba babiziranyeho kandi banke yose wajyamo baba baba hafite umuntu nta banki utasangamo umuntu ubahagarariye w'umusirikare utunga utwo tunyanga cyangwa ayo manyanga yabo bakora bwana zaka niko bimeze rwose niko bimeze ariko wibuke ku inzego z'umutekano cyangwa inzego za hano zubatse mu Rwanda sibyo inzego za hano karemera kamere mu gisirikare ni ukuvuga ngo niba ari generali Kabarebe agira abantu be guturuka hasi icya kintu twavugaga wenda kareka tuvuge niba ari abantu ba generali Kabarebe aragenda akajya ashyiramo buri muri nzego abantu bavanye abana bareranywe abana babanye na Kivare ugasanga kugera hasi inzego zifite ukuntu zubatse zishingihe zifite igiti kimwe zikura imizi bo bakaba amashami niyo mpamvu usanga umuntu wo hasi cyangwa se umuntu wo hasi iyo uyibwe aragenda agasanga ni ikigugu wawundi akavuga ataha niyo nimbwa nibyo nako bahita baseka ngo no kwandese kandi iyo basanze nawe nta kibambo ufite baraseka baravuga ati hano turi igihe kare nirya nanywa igihe kare mu Rwanda hano nirya nanywa bikaba birarangiwe ukiruka ukizenguruka ukamera nk'umuntu uri mu ishyamba ry'inzitane ariko ugasanga nyine ni kwa kundi nta birenze we niko nirya nywa muri icyo kintu rero muri icyo kintu cy'ubutabera nta kintu na kimwe hano mu Rwanda ibyo byakaye nibyo nakuvuga ngo kasishe mu ruzi yahindutse amajyane n'ubutabera bwa hano mu Rwanda bwahindutse amajyane niyo mpamvu wabonyerutse sabagina numva icyangwa ngo ntiyajuriye abura bafite impamvu ntabwo ndi bubigemo cyane ari abazabivugaho niyo mpamvu ubona Rusesa bagina akakiriwe bamugahaye imyaka 20 niyo mpamvu usanga Amerika na ubucamanza bwo mu Rwanda babugira ni ukubera iki ikintu kiva hasi bubatse ikintu cyabo cy'abantu bake
jewe mwasa mga niba narenye jaba nijana na angoba nijaba nijana nunda nunga kagana nungi shumutima wakati na angoba nijana na wanuvache ya niyo mavu ni wajia kurimbuka igitini kirimbuka chizayarimbuka na namashami yacho igitini kirimbuka mbisigiri chizayarimbuka na namashami yacho kandu Rwanda ruzaba ruzagiru mdendezu aho icyo kintu uvuze kirakomeye ati igiti nikirimbuka kizarimbukana n'amasame yacyo urabona ko bubakiye ubutegetsi ku muntu umwe aho hantu rero icyo birengagize nuko umuntu niyo wamuha imyaka ijana agazayirenza icyo ni ikibazo gikomeye cyane abanyarwanda batekerezaho kandi bakomeze kujyana u Rwanda n'abanyarwanda mu nyenga bubakiye ku muntu umwe niyo mpamvu niyo arwaye igihugu cye gihangayika wakumva umuntu avuze ngo yapfuye bakamukatira imyaka nk'uwishe umuntu kandi gupfa nta birenze gupfa kuri ino si utazapfa utazapfa azanyitimbwa urumva bira ibyo bintu biteye isoni ariko Jacques Muhire kubona umuntu hari damange bamukati bafata bagashyara bakamukati iyo myaka ingana kuriya yaravuze ngo umukuru w'igihugu yarapfuye ese ubundi ibyo nibyo nibaza bashobora kuba bafite ibindi bintu baduhisha Jacques sinumva impamvu ko n'ubundi babitinyira ubusa zanapfa se sinumva ikintu sinumva impamvu kuvuga ngo umuntu yapfuye ko byari ikirego bajya gufungira umuntu ese niba tudasobanukirwa kari agatsiko niyo nkubwiraga ngo hari ibintu tuzasobanukirwa nyakunda kuvuga ngo amateka nyuma ya Kagame na FPR bazayandikaho katuni kandi uko zigiye gutangira gusohoka ibi ni ibintu bikomeye cyane kubakira ubutegetsi ku muntu umwe nkaho atazigera apfa Jacques ubujiji niyo mpamvu badashaka abanyabwenge nyine niyo mpamvu cyuma usanga bamwihaye nawe kandi numvise anabashubije neza yavuze ati murabona kino ari igihaza ubundi niko yaba ubundi yababajije none oke ukiri aho hantu reka nongere nkubaze dufite nk'abantu basinzwe transparency ari buriya imakire ingabire arongera kuvuga iki ko mu minsi isize yaramaze iminsi yarishyizemo cyuma we na Tom Ndahiro na Rushyashya bishyizemo cyuma bagomba gufungwa aka kanya baratubwira iki nyuma y'izi nkuru ebyiri ari abantu bakomeje kuraswa ari iki kibazo cy'uyu mugore umurerwa Yvette n'umugabo we Major Kamatari Victor bigaragara ko ari agatereranzamba abo bantu baratubwira iki ahubwo ndavuga ngo cyuma rubanda yakagombye guhaguruka ikamuproteza kubera yuko niwe muntu uyoboye inzego z'umutekano z'ubutabera nta ministre w'ubutabera mufite nta polisi mufite nta bugenzacyaha mufite mufite cyuma kuko abaturage nayo barimo gutura ibibazo kera babituraga Kagame ntawe bakibona ubu mu gihugu barimo batura ibibazo cyuma ugize ikibazo wese ajya kugitura cyuma ibi bintu tubitsindagire abaturage barimo barareba cyuma baramufata gute ko wagira ngo ni mesiya ni ukuvuga ngo cyuma cyuma bayi cyuma nyine ako nzarakeba aba wabonye ubundi ukuntu abaturage bababwira bashyize ubwuma nta bwoba arakareri mwajyaga mukiraho ngo naragakunze ngo ntabwo ngo niba ari ntabwoba mfite ntabwo abo mani ntabwo ibintu mani byarahindutse hano mu Rwanda nta mikino nyereka nkubwize kuri Francois mu Rwanda nta mikino wenda aho ngaho ntabwo mubireba ariko Jacques Muhire ndi nka kabarebe yabaye involved muri uru rubanza rwa Major Kamatari Yvette Kamatari Victor na murerwa Yvette urubanza rwageze muri editora militaire barabikemuye aka kanya ndibaza nka generali Kabarebe ahantu yicaye akabona cyuma yakoze inkuru nk'iyingiyi sinzi nsigaye nibaza ngo
urwanda ruyobowe nande ni cyabo nibaza jat ibi byuma by'abazungu bimabirangwaramo gakeya numva muri muratuma urumurumba ntinda gusubiza urwanda nyine ruyobowe nande ruyobowe nyine na Paul ruyobowe nyine na Paul nyine Paul ni uruyoboye neza njya nkubwire ngo nyine nkuko nabikubwiraga nyine uyoboye igihugu ni Paul nonese ni Paul pe cyuma nyine ni cyuma umutima wabaye nk'amakara nyine ni cyuma gusa bikwereka iki niki bikwereka birakwereka ko bamaze gutakariza icyizere abantu inzego z'abanyamakuru basanzwe bamaze gutakarizwa icyizere inzego z'ubutabera zatakarijwe icyizere cyuma rero kubera ko ari we munyarwanda ubageraho akumva ibibazo byabo ndetse akanabitangaza bituma bamwiyumvamo cyane nukuvuga ngo cyuma niyo mpamvu ubona bamugira imipanga cyane mwakakwiye no kumusengera buriya nsoza rero kubera ko mbona mfite umwanya utari munini nagira ngo mbabwire ko hari umuhanzi bita M1 ko nawe yafashwe agafungwa nagaciyemo yafashwe arafungwa ubwo rero situnzi kiri bukurikireho ibyo bamufatiye birenda gusa neza n'ibyo bafatiye Jay Paul naye ngo baramushinja kunywa itabi urumogi ndumva rero karagaciyemo mwamutabariza kubera ko icyo cyaha umuntu muri ino minsi bagifatiye biza kurangira n'ubundi atagarutse ahubwo kugira ngo bafate uzana urwo rumogi ubundi ninde ko bafata uwanyweye ibure imwe kuki batari bafata bano babicuruza abakuru babo nagaciyemo ndumva ariho nasoreza murakoze Zake Muhire nituza kuza kuba tukigufite ukiri ku murongo tugarukana ku ngingo ya kabiri tugiye gusorezaho Eric Amani nagira ngo tujye ku ngingo ya kabiri aho twabonye Dr. Vincent Biruta ngo yakoresheje inama na komisiyo ishinzwe ububanyi n'amahanga y'abasenateri ngo barimo kwiga ku kibazo cy'uko ngo hanze ahangaha ngo hari abantu benshi barimo bapfobya jenoside ariko ibi ntaze kubihuza nubwo iriya Imbuto Foundation nubwo bari muri uriya mwiherero wabo twabonye Dr. Pierre Damien Habumuremyi wigeze kuba Premier Ministre nawe ufunguwe ngo agiriwe imbabazi na Perezida nawe avuga ngo muri gereza ngo asize ngo abantu ngo bafite ingengabitekerezo ya Jenoside ngo kandi igice cya gatatu igice cya gatatu cyabo ngo kibabaje ngo nuko ari abarokotse Jenoside bafite ingengabitekerezo ya Jenoside naze kureba izo mvugo zombi uko ari ebyiri ari Vincent Biruta cyangwa ari Damien nzagusanga ahubwo badashaka kuvuga ko bafite ingengabitekerezo ya Jenoside ahubwo bashaka nko kuvuga ngo abantu benshi barimo barwanya ubutegetsi bwacu iki kintu ni ikintu gikomeye cyane ntibatobora ako kuri ka kabando kabo kugira ngo rubanda rudasobanukirwa bati hanze hari abantu benshi barimo kurwanya bafite ingengabitekerezo ya Jenoside ariko batashatse kuvuga mu by'ukuri ari nko gushaka kuvuga ngo hanze ahangaha abaturwanyi bamaze kuba benshi kandi koko twarabibonye ari sena ya Amerika yamaganye ruriya rubanza rwa Rusesabagina ariko buriya bavuga ni imanza za bariya abapolitisiye bose bafungiwe hariya duhere kuri ba Musayidi ba Idamange ba Karasira ni benshi cyane bafungiwemo tuza kubona ari komunote europeyene nayo ni uko nguko tuza kubona imiryango myinshi itandukanye ari za Lantos ari zino za Human Rights Watch abo bose twarabonye ko batangiye
kuvuga mu mazina Kagame na Gatsiko bafatanyije guhungabanya umudendezo wa rubanda, tukaba twibaza tuti ko barimo kuvuza induru, barimo kubwira abanyarwanda ngo abantu hanze hanga mu mahanga ngo bafite ingengabitekerezo ya jenoside ngo babaye benshi, ariko nkanjye nk'umuntu wisobanuriye irangaze cyangwa imvugo y'ibi bintu uhujije ari Vincent Luta cyangwa Pierre Damien, urabona ko ntagisiba ntibatinyuka kuvuga ngo abarimo kurwanya ubutegetsi bwa bw'agatsiko ka FPR babaye benshi, barimo gutinya kubivuga ariko bagashyira muri kagakoni bakubitisa abantu ngo ingengabitekerezo ya jenoside ngo bafite ingengabitekerezo ya jenoside ngo babaye benshi, ngo kandi ngo ikibabaze ngo nuko harimo n'abacitse ku icumu, ariko njye nisobanurira nashoboye kwisobanurira iki no mvuga itasa kuvuga Vincent Biruta hano yashatse kuvuga ati abaturwanya abarimo kurwanya agatsiko babaye benshi n'abanyamahanga babyinjiyemo, ariko muri kwa kundi bamenyereye kumwe ryavuga ngo akaboko kishe inkware gahora kamanitse, nabo batahubwo abafite ingengabitekerezo ya jenoside mu mahanga babaye benshi. Iki kintu mwebwe mwakibonye gute Eric Amani ko ari ikintu gikomeye, nubwo babishyira mu gifefeko ntibabivuga uko biri, ariko bakaba bari bagiwe ko ka gakino kabo ka jenoside ariko ka kabando basindagiriyeho kugeza uyu munsi gashobora kuba karavunitse. Eric Amane, urakoze cyane kunsubiza ijambo muvandimwe, ariko icyo navuga cya mbere ni uko abanyarwanda barababaye, abanyarwanda turababaye iyo turimo kubona ibyo abantu bita ko bakarengeye abaturage ari bo bahubwo babahungeta cyangwa bakabahungabanya babifuriza ibibi. Ibintu natwe nk'abanyarwanda dushobora kuba tubona umwanya nk'uyu wo kuvugira kuri radiyo ubumwe aba ari umwanya mwiza kugira ngo dusesengurire abanyarwanda ibyo abitwa ko ari abakunzi b'igihugu cy'u Rwanda, kandi kuri twe tubafata nk'abanzi b'u Rwanda cyangwa abanzi b'abanyarwanda nk'abo ba Vincent Biruta n'uriya Damien uvuye muri gereza ejo bundi ku mbabazi za perezida. Ntekereza ko twakagombye kujya tubwira abanyarwanda ukuri ko FPR agatsiko muri rusange cyangwa inkomamashyi za FPR nta munyarwanda wari mu Rwanda n'umwe zikunze kuvuga ngo abanyarwanda benshi bafite ingengabitekerezo. Abanyarwanda bamenye ko muri bo ku giti cyabo, muri twebwe ku giti cyacu, nta ngengabitekerezo dufite. Kubwo igihe ni uko abanyarwanda bamaze kumenya ko FPR yababeshye imyaka yose imazeho, bakaba bageze igihe cyo kuvuga ngo enough is enough, igihe kirageze cyo kuvuga ngo umunyarwanda yisubize uburenganzira bwe, umunyarwanda agire ijambo mu gihugu cye. Ibyo byose bikazaho byerekana ko nta cyiza na kimwe FPR yigeze yifuriza abanyarwanda, akaba ariyo mpamvu ifite ubwoba bunarenze itangiye kubona ko abanyarwanda bashobora kugira icyo bavuga, bakaba bajya imbere y'itangazamakuru bakavuga icyo batekereza, ibyo bakorerwa nabi, ibyo bifuza ko leta yabakorera. Ibyo byose nk'agatsiko n'inkotanyi na FPR babifitemo ubwoba. Kubera iki babifitemo ubwoba? FPR yaje ariyo kwica, kwiba no gusahura abaturage. Kuba bamaze gufungura amaso FPR no kubona ko ibyo yasahuraga ko yaje ari usahurira mundu,
ikabona ko yanduye yasauragamo imaze gushira abaturage bamaze kumenya icyatsi n'uruhu ebutere ikafite ubwo ivuga ati bamaze kutuvumba aho bukera baratuvumbukana kubw'iyo mpamvu kugira tonge tubasekekeshe dukoreshe ya turufu nta kintu kizima cyangwa gisha bavuga ibyo bavuze barabivuze iturufu warishije barayirishije igihe kigeze nicyo ngo kumenya ngo kugiti cye umunyarwanda nyawe yifuza iki yifuza kugera kuki yifuza gukora iki kugira abaze kubona ibyo bisubizo igihe kirageze kuvuga ngo FPR ibyo yakoze warabikoze ibyitakoze n'abikoze dusubiza igihugu dukore ibyo twagombye gukora kuko uko niko kuri kuri ntabavuga ngo abanyarwanda bafite ingengabitekerezo abanyarwanda babuze ubashyira hamwe habuze ubunga habuze kwishyira kwizana habuze demokarasi ibyo byose byarabuze mu gihugu kubera iki igihugu cyowe mu rwego rwa gisirikare ntaho wiyeye igihugu gishyirwa mu mbaraga cy'abasivili abasivili biyobora igihugu uko bifuza kukiyobora niyo mpamvu igihugu nta mategeko gifite kigenderaho amategeko aranditse n'ibyo koko ariko amategeko turabizi ko adakora kubw'izo mpamvu zose ntekereza ko ibyo babeshyira abanyarwanda cyangwa abaturage b'u Rwanda nibo birimo mu mitwe yabo ntabwo ari abanyarwanda b'abasivili abaturage basanzwe biri abo bayobozi babivuga niyo n'ubwo bafite kuko babona ko ibyo batekerezaga ibyo babeshyaga byagiye ahagaragara niyo mpamvu ibi byose barimo gushaka ikinyamico bakora kugira ngo bongere badufunge amaso ariko icyo nkunda nicyo ndimo gushimira Imana kuri iki gihe ni uko abanyarwanda bamaze gucana ku maso ntibemere ko bongera kubafunga umunwa buri wese ahari byandi FPR yabashyizemo byo kunikana umuvandimwe akaniye ku undi umubyeyi akaniye ku undi umubyeyi akaniye ku mwana umwana akaniye ku mubyeyi babyibagirwe bamenye ko FPR nta kibagezi bashyiramo kika kunikana kubeshya umwe kuri akabeshyira mugenzi we kandi bari abavandimwe ahubwo batangire bo bige kuneka FPR bashyire imbaraga zabo hamwe kugira ngo agatsiko tugakureho aho kikose ko gafite imbaraga tugakome mu nkokora natwe kumve ko igihugu umunsi umwe cyavurwa n'umuturage w'umusivili ibyo nibyo byazaha abanyarwanda agaciro kandi nibyo byazaca amacakubiri mu gihugu cy'u Rwanda naho FPR beshejweho n'amacakubiri beshejweho no kubeshya gusahura no kuduhungeta ibyo byose barabikora none abanyarwanda bo twakagombye kumenya ko igihe kigeze cyo kuba twashyira hamwe urakoze urakoze Eric Amani ndabona iminota isa naho itujyanye nagira ngo ikiganiro tuse n'abagicumbikiye hano aba nagusaba ngo ufate iminota ibiri itatu mu gusoza ugira icyo ubwira abanyarwanda urakoze cyane icyo navuga nsoza ni ukugira ngo abanyarwanda bamenye ko yaba bari mu gihugu imbere abari hanze abanyarwanda turi ikintu kimwe igihugu bizabeshwe cyangwa dukomeze kubeshwa ko FPR yaje gucungura FPR yaje gusahura kandi yabigezeho FPR yaje ije guteranya abanyarwanda ibyo yabigezeho none abanyarwanda twebwe nkatwe tumaze kumenya ukuri ni iki twakora igisubizo ni kimwe ni uko twayihinduka tugashyira hamwe inzira zayo zose zisabwa kuba twayikuraho tukayikuraho inzira zikigendwa uburyo FPR imara igihe nibwo buryo ki ishyira abaturage mu bibazo yaba mu Rwanda imbere mu gihugu no hanze y'u Rwanda mu myaka ya vuba twirekeyeho abanyarwanda tukazicuza icyatumye tugomeza gushyigikira FPR n'agatsiko mu bibi bwabyo natwe tukasaba abafatanyacyaha mu myaka izaza kwirinda ibyo byose kuzabafatanyacyaha ni uko twakwipakurura ingoma mbi
ingoma y'imotozi ingoma y'ingome ingoma yajije gusenya aho kugira ngo yubake ingoma yaje ije kunyaga aho kugira ngo itange igabe kubwije byose u Rwanda ni urw'abanyarwanda bose u Rwanda ntabwo ari urw'abantu ijana bari mu gatsiko ka FPR u Rwanda ni igihugu cya gakondo kuri umwe wese wumva ko akeneye kwishyira kwizana kandi kuri FPR ibyo ntibabikozwa banyarwanda banyarwandakazi banyarwanda bakunda u Rwanda aho muri hose muze dusenyere umugozi umwe dufatane urunana tubashe kwigumura kwishyira hamwe iriya ngoma y'imotozi igiye kutumara inatumara abacu tubashe kuyeguza mu nzira zose zikenewe ku bwacu nk'abanyarwanda ku bw'urukundo dufite nk'abanyarwanda dukunze igihugu cyacu tuzi ko ikintu cyose twakigeraho tureke kubeshywa turebe kukigishwa ikinamico muze dushyire hamwe yaba amashyaka ya politiki yanze y'u Rwanda yumva ko aharanira inyungu za rubanda yishyire hamwe basenyere umugozi umwe n'abanyarwanda bari imbere mu gihugu bumva ko hari umusanzu batanga wo kugira ngo tugire impinduka mu gihugu cy'u Rwanda nabo barakenewe igihugu ni icy'abanyarwanda bose igihugu si icy'umunyarwanda witwa ko ari umuhutu si icy'umunyarwanda witwa ko ari umututsi si icy'umunyarwanda witwa ko ari umutwa ahubwo ni icy'umunyarwanda ufite ubumuntu ubwoko bwo ni urwego rundi rwo kugira ngo tujye dufashanya tunubahana muri buri kimwe cyose ntabwo ubwoko bubayeho kugira ngo tubeho twangana cyangwa se ishyaka ririho ku butegetsi riduteranye twebwe nk'ubwoko ntacyo dupfa ahubwo abagome b'ubwoko ni amashyaka abariho agerageza kutuvanga no kuducanga mu mitwe naho twebwe nk'abanyarwanda murabizi ko urukundo turungana hari akaho u Rwanda n'abanyarwanda n'urukundo hagati yabo murakoze mbaye mbashimiye kandi mpamagara abaturage bose bumva radiyo ubumwe kujya bibuka byibuze gukora like no gusubscribinga no gusharinga ibiganiro tuba twakoze kuko iyo tubikoze ntabwo ari ibyacu tuba twabyikoreye tuba twabikoze kugira ngo buri munyarwanda wese yumve uruhare rwe yagira mu kubohoza igihugu cy'u Rwanda murakoze mbaye mbashimiye murakoze Eric Amani banyarwanda banyarwandakazi nk'uko Lincoln yaravuze ati ushobora kubeshya abantu bake mu gihe gito ariko ntabwo ushobora kubeshya abantu benshi mu gihe kirekire Kagame na FPR babeshye rubanda ariko murabibona ko byaragaragaye ko umushinga wa FPR nta cyari kirimo n'imbunda ni Kalashnikov babashyizeho hejuru ubundi bati muceceke tubayobore ariko ikigaragara cyo ni uko abaturage hageze ngo bifatire ibyemezo kubera yuko ubatiza ubashyira ku ngoyi baramuzi kandi ni nabo bamwishyura bigaragara ko abaturage nabo bifitemo imbaraga zo guhagarika biriya FPR na Kagame bigira cyane cyane ko tubizi ko ugushobora ari ukwa rubanda ari nabyo njya nkunda kuvuga ngo ni ikibazo cy'igihe ibi nabivuze kuva kera nti Kagame na FPR game is over nibyo koko kandi koko n'abaturage bamaze kuyibona turabibona baraguruka baravuga karengane kandi koko turabizi ko igihugu kigurwa amaraso uko bizagenda kose turabizi ko abanyarwanda bazibohoza nubwo hari ababona ngo biratinda birumvikana abanyarwanda bari ku ngoyi ariko iyo ngoyi nta wundi uzayituvanaho nta munyamahanga uzayituvanaho ni twebwe abanyarwanda tugomba guhaguruka tukazamuka mu myumvire ariyo mpamvu radiyo y'ubumwe mu nshingano zayo harimo no guhugura rubanda kugira ngo bamenye uburenganzira bwabo
niba hari umuntu ububatwara cyangwa ubuhungabanya bamubwire bati igihe cyararenze akariho umbwira nabo bantu bose bo mu gasiko buri gihe tubabwira tuti mufite byinshi byo gutanga mwagatanze inda ya rukuru mukumvikana na rubanda mukavugana n'aba bantu bose birwa babwira ibitagenda aho kwirwa mufite izo nyundo mukubitisa rubanda ngo nibateteke ariko mu by'ukuri aho kwita gitera ya wite kibimutera ese ni ukubera icyo umunyarwanda ababaye ni Israel FPR kubera icyo abanyarwanda bakennye ni Israel FPR kubera icyo ubwicanyi indengakamere buriho aka kanya ni Israel FPR tukababwira ngo niba adakebuka nkeka ko byajyo byose barabizi ntabwo bazita abanyarwanda imyaka n'imyaniko turabizi ko igihe kizagera abo babikora bakazabibazwa kandi tujya tuvuga ngo ni ikibazo cy'igihe njye nkunda kubisubiramo kuri radiyo y'ubumwe Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe naho ubundi u Rwanda n'abanyarwanda bo turabizi ko bizahoraho niko Kagame na FPR igihe kizagera bazagenda kandi ntibazatinda kubona ko biruhije bakoreye ubusa ubwo bicaga cyangwa bahungitaga cyangwa batinyizaga rubanda ntibazatinda kubona ko bibeshye hari umucuru uruganzu wavuze ati ni akamanyu k'umutima barimo barakarya uyu munsi ariko ejo kashobora kubaniga abyo mvuga ngo abava mu gatsiko bafite imiryango bafite abana bafite abagore bakagombye kwirenga nibwo nyamvuga ngo bari abantu mu gatsiko bo baranikunda kubera ko ntibareba n'abo babyaye n'abo bavukana ahubwo bo bareba ari amapeti bambaye no kudashaka kuzava ku butegetsi bakarushaho kwica rubanda aribyo bavuga ngo aho gukemura ikibazo ahubwo noneho baracyongera aho navuga ngo banyarwanda banyarwandakazi amvura idahita FPR yaradukanze FPR yaratwishe FPR yaradusahuye FPR nta kitakoreye umunyarwanda ariko aka kanya harageze ngo umunyarwanda ahaguruke aharanire uburenganzira bwe ibyo badukangisha nitwe tubyishyura izo mbunda babarasisa baturage nimwe muzishyura yayo magereza nimwe mwayubatse ntabwo ari FPR kuko nta gikapu cy'amafaranga bazanye ni imisoro yanyu ni imisoro y'uriya muturage wirwa mu Ruhengeri ahinga ibirayi ni imisoro y'uriya muturage wo mu Mutara wirwa inyuma y'inka aya ataga kama kagurisha umukamo abo baturage bagomba kumenya ko izo nkoni bakubitisha izo mbunda babarasisa aribo bazishyura igihe bazamenya ko niyo myenda bambaye aribo bayishyura bazaguka bavuge bati FPR waratubeshye igihe kirageze dukeneye amahoro dukeneye ihumure muri rubanda banyarwanda banyarwandakazi nk'uko bisanzwe ibiganiro bya radiyo y'ubumwe na Kadasira ibiganiro tukaba tuhagarikiye hano nkaba nongera gushimira abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma kongera tunashimira n'abanyarwanda ubushake barimo kutugaragariza ko barimo kwifuza ko ibintu byahinduka kandi koko twongeye tubwire abo muri FPR ngo bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda ya bukuru bakarambura amaboko tukagira ibyo tuganira amazi atararenga inkombe kuko nkuko bajya bivuga ngo ntagahora gahanze kandi ibyo byose bakorera rubanda igihe kizagera bazabibazwa umwe kuri umwe ntawe uzavuga ngo ni FPR yabidutumaga kubera ko ubu ngubu tekinoloji yaroroshye buri wese ukorera ikibi rubanda biri on record igihe nikigera turabizi ko bazabibazwa kandi ntabwo ari kera kuko impinduka irimo irakomanga banyarwanda rero reka dufungire hano nongere nshimire abo bose abatekinisiye kuri radiyo ubumwe nk'uko bisanzwe mwari kumwe nanjye Francois mutuye mungu murakoze.